kwirinda kuba umugome, kwirinda kugambana, kwirinda kwicana, kwirinda ibyaha. Nayo mahoro ya Kristo ntago ari mu biganza duherezanya kwa padiri. Mujye munyihanganira, rimwe na rimwe njya ngenda nta ngingero atari ukuvuga ku madini y'abandi, ahubwo nuko ari abantu bajya bibeshya kuba bakubwiye ngo muhana amahoro ya Kristo, ukumva ngo nayo amahoro ya Kristo ni ukwihana ibyaha byose bigashira muri wowe. Abo ufite mu idini ryawe, abo umusenga, nabo wigisha, abo uyobora, cyangwa se abo mwese ukoma muri mu madini, siko mwese uwo mwuka mumufite. Kuko ijambo ry'Imana yavuze ngo ntago bishoboka ko ab'isi bamuhabwa. Ab'isi ni bandi? Ab'isi ni abantu bataramenya Imana, ni abantu batarava mu byaha. Mujye musoma Bibiliya ariko muyikunde, bizatuma mumenya ibintu byinshi. Nibi tuvuga namwe muzo, nawe wabivuga rega, gukorera Imana ntago bisaba ikindi, ni uko ukijijwe, ukobahora umutima, ukemera, ubundi iyo wamaze gukizwa neza, ibingibi birabiguha. Ni ugusoma, ubundi kagwa n'ubusobanuro bwabyo. Mujye musoma Bibiliya niba mushaka kuzaba bavugabutumwa, niba mushaka kuzahugura abandi. Yitahiye, Imana yamucyuye kandi namubaye hafi. Imana yansezeranije ko yamuhaye ubugingo buhoraho, agatanga ituro ry'ishimwe kandi ukabona biramunejeje. Umuntu ufite umwuka w'Imana ntatinya urupfu. Nubona umuntu atinya urupfu, ujye umenya ngo uwo mwuka yamaze kugira gute, yamaze kugenda. Kuko uwo mwuka yamaze kugenda, winjiranwa n'indi myuka igutera ubwoba. Uwo mwuka wera rero, cyangwa iyo roho mutagatifu bavugaga, niyo ndi kubabwira, iyo amaze kwicara mu mutima wawe, amaze kukugeramo, isura yawe ihita ihinduka. Iti hinduka gute? Nubu mwera ntubiki? Niba warukanyaraye iminkanyari gushiramo, ugacya mu maso. Niba ari umunyamushiha, umushiha uragenda. Niba wahora kubabaye, umubabaro uragenda. Kuko umwuka wera iyo amanukiye mu muntu, ntaturana n'umujinya, ntaturana n'agahinda, ntaturana n'ubugome, ntaturana n'ibyaha ibyo byose. Niyo mpamvu mubona mu madini menshi, iyo bakamana ryamaze guta umwimerere waryo, uwo mwuka wera nta kirangwamo hamwe na hamwe, bagiye bamusezerera. Imana ikagenda imuha umuntu umwe ku giti cye, umwe ku giti cye, bitewe n'ukuntu abana n'Imana. Ngo nuko ngo umukozi w'Imana arankiza. No, mutandukanye pirate ziri mu madini zirwa zibeshya beshya. Mwuka w'Imana arakiza, agakiza indwara zitandukanye. Kuko bari bafite ipfunwe, baravuga ngo nta kintu cyatubuza kugira gute kuvuga. Ni naho ivuga ubutumwa ryahereye, naho ryahereye intumwa zivuga ubutumwa ziragenda hirya no hino. Bibiliya yari yarahagaritswe irongera subukurwa irandikwa, nibwo batangiye kwandika izi nzandiko. Ibyakozwe n'intumwa byanditswe n'intumwa kubera ibintu bari baraboneye kuri nde, kuri Yesu. Ujya kumva ku muntu ngo Imana yarampannye, ngo Imana yamuhaniye. Guhana kw'Imana ni ku munsi w'imperuka. Ahubwo ikikugeraho ni iki? Ni ingaruka z'icyaha kubera ko wanze kumvira Imana. Shitani wari mu isi kugira ngo acunge abo bantu bavuye ku Mana, abateze ibibazo, abateze intambara, abateze umwiryane, abateze indwara z'ibyorezo, abateze gukinduka. Abantu barangiza kubera kwiga nabi ngo Imana irahana, ngo Imana yabahaniye. Oya, wahanwe n'ibyaha ukora. Na Bibiliya irambwira ngo ibyaha byacu nitwe biriho kandi bitwica nabi. Imana yo ntago igame. Imana ifitiye inyungu kugira ngo upfire mu byaha. Waba ugiye kwigisha ugategura, ukumva ibyo uri gutegura ntibijyamo, ahubwo ukumva ibindi biri kugenda biza. Niyo mpamvu mwumva abaririmbyi ba kera, amakorali ya kera yaririmbaga indirimbo nziza, ukayumva ukumva ubushagarira n'urumeza burinjiye amagambo. Uyu munsi wa none ngo hari amastudio yateye imbere azi gukora indirimbo rwose, bagashyiramo ibyuma bihambaye. Ariko uzambwire, umuntu wumvishe korali Hoziana muri za 80 na kuzamura kugeza, reka tugere muri 2025, muzambwire ko indirimbo baririmbaga uyu munsi zo baririmba zimeze nk'izo. Ku bakunzi ba korali Hoziana, simvuze ko umwuka wera atari muri ariko ari kuri umwe. Jyewe nzajya mvuga ibintu mbishyire ukarubanda n'icyo Imana yambwiye. Umwuka w'Imana nta kiri mu bumwe muri bo, kuko ibimenyetso by'uko umwuka w'Imana yaba arimo tuba tubibona, ibishashi byabo tuba tubibona. Umuntu ufite umwuka w'Imana iyo avuze ngo haleluya yonyine, abantu mu rusengero bamera nk'aba barafashwa, kuko Imana amagambo ye, ijambo niyo ryaba rimwe risohoka rifite imbaraga. Kwibaza ibintu barimo n'imyambaro n'ibiki, ni ukuririmba bagenda bireba bagira bati by'ubwirasi by'ubushongore bitari umwuka wera pu mu izina rya Yesu. Ayo mafaranga nkorera ari mu muvumo sinka yakorere, Imana izajya imukundi kuntu mbaho. Niyo mpamvu nshaka kongera kujya nkorera abaririmbyi baririmbaga indirimbo za kera kandi nkabakorera indirimbo ku buntu, kugira ngo ivugabutumwa rigere ku bantu. Turashaka ivugabutumwa ry'umwimerere, iryo buvugabutumwa ry'amajyambere rituma mutuzura umwuka wera. Ndarivumye mu izina rya Yesu. Wamaze gukizwa neza, bya bintu by'ibyaha byose byagiye. Iyo bimaze kugenda rero hakorwa iki? Hari umwuka wera w'ibyishimo uza gushimangira no gutanga imbaraga zo kumva ibyo bintu bizinutswe neza, kumva ntubishaka. Iyi si turimo wayikunda utayikunda yo ntigukunda.
subiremo iyi si turimo wayikunda wayisingiza wayiririmba ariko yo ntigukunda ubu twese uhereye kuba president bari ku isi kuba generali bari ku isi kubami bari ku isi kubakire bari ku isi Bill Gates noneho je none numvishe ko hari uwamukuye ku mwanya w'ubukire ku isi ufite uburyo bw'ubucuruzi bukoreye mu buryo kuri internet bwitwa Amazon ndatekereza ubu ngo bayi wa mbere ku isi mu bakire abo bose bari kuri iyi si bategetswe kubaha Imana hari jambo riri hano muri Bibiliya rivuga ngo iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije ngo ari ku noneho ngo itegeka bose bari hose kwihana iryo jambo nze kuribona ndisome ngo iminsi yacu twabayemo yo gukora ibyaha yo kwinezeza yo kugira gute mubankurikiye mwarinejeje pe utarinejeje kubera amafaranga n'ibyatumye udakora ibyaha kuko ibyaha ntibisaba kubona afite amafaranga wowe unkurikiranye iyo misi yose twabayemo yo gukora ibyaha yo gusambana yo kwiba yo kuroga yo kugambana yo kwica yishyari y'urwango ibyaha byose bitura mu mitima y'umuntu inyama ntoya cyane idapima ibiro bibiri y'umutima igaturwamo n'ibyaha byuzuye toni z'amakontineri n'igihe yuko ibyo byaha biri muri twe rero bivamo kugira ngo twibereho turumvikana neza cyangwa se niba abantu banapfuye kuko ntago tuzaberaho kuramba tuzapfa dushire haza abandi abana bacu nabo bazaveho cyangwa bazazana nta nuwamenya niba bizagera icyo gihe cyose imperuka itaraba ariko reka mvuge ko Kristo yavuze ko ntawuzi igihe imperuka izabera ntawuzi igihe izazira ariko reka nkubwire ngo itegeka bose bari hose kwihana ibyaha ubusambanyi urabuzi ibyiza biba murabizi n'ibiba murabizi ubujuru urabizi ushobora kwibana bagufate erega ngiye bareka mbabwira hari ari umuririmbyi yitwa uri Nyimana Theogene yararirimbye ravuga ngo ni ndirimbo ivuga ngo yashaka kuvuga ngo hari igituma twebwe ngo ibyaha cyangwa se hari ibyo tubona byiza ngo tugashinjagira dushira ngo tukanga kubikora ariko atari uko bitatubera byiza ahubwo kubera uwo twamenye kubera gukunda Imana erega nta utakora ibyaha hari ibyaha biryoha utakina hey abasambanye birabanezeza abajura bariba batabafata bikabanezeza ariko ibyo birimbura umuntu rero nshuti yanjye nkikubwira nanjye nibwira kuko nanjye ndi umuntu duhindure imyumvire n'ibitekerezo muri ibi bintu byitwa iyobokamana wagiye ubibamo kenshi ubikiniramo bakwigisha ntiwumve usenga ntumve ibyo ukora benshi babijyamo nk'ibintu by'imihango ukabona bagiye umuntu akava muri kiliziya padiri yavuga ngo muhana amahoro ya Kristo ukabona abantu rwose wagira ngo niyo bari gutanga bari afite mu ntoki barayaherezanya ukagira ngo nayo bagendana nono ndashaka ngo ibyo bintu bihinduke dukizwe amahoro ya Kristo ntaba mu biganza izo ni gahunda tugira mu madini amahoro ya Kristo ntaba muri ibi biganza amahoro ya Kristo aba mu mutima akava mu mutima akajya inyuma y'umuntu ukayaha abagenzi bawe kuyabaha ni gute kwirinda kubiba kwirinda kurya ugahaga abandi bashonje kwirinda kuba umugome kwirinda kugambana kwirinda kwicana kwirinda ibyaha nayo mahoro ya Kristo ntago ari mu biganza duherezanya kwa padiri mujye munyihanganira rimwe na rimwe njya ngenda nta ngingero atari ukuvuga ku madini y'abandi ahubwo nuko ari abantu bajya bibeshya kuba bakubwiye ngo muhana amahoro ya Kristo ukumva ngo nayo amahoro ya Kristo ni ukwihana ibyaha byose bigashira muri wowe byamara gushira muri wowe umuturanye agatekana nawe ukagira amahoro mu mutima ndetse wamara kumwakira kuko Kristo uwo arimo ntagasambana ntago yiba ntagaroga ntago yica ntago yiba ntagagavura ntagakora ibyaha byose byangwa n'Imana kuko ayobayorwa na Kristo reka rero twigire mu ijambo kugira iminota yacu itaza kugenda dusome mu ijambo ry'Imana uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kintu cyitwa kamaro k'umwuka wera cyangwa se roho mutagatifu hari korali nigeze nkorera indirimbo korali yitwa indabo za Maria ngiye ubundi nkora indirimbo z'amakorali niko kazi kanjye nagiye nkuriramo iyo korali hari akukakira indabo za Maria baririmye indirimbo ivuga ngo roho w'Imana ngwino roho w'Imana ngwino roho w'Imana ngwino ngwino tuyobore iyo ndirimbo ndayibuka kuko ningiye wayikoze urumva ko mba nzizi rero uwo mwuka
bavugaga roho ngwino roho ngwino roho ngwino aze gukora iki kumara iki niyihe mpamvu dusaba uwo mwuka wera cyangwa si roho mutagatifu cyangwa mwuka wera umumaro we nuwuhe impamvu mubona ibintu byose byagiye bizamba mu itorero mu madini munyihanganira navuze amatorero n'amadini harimo abantu batabisobanukiwe ariko kubera ko ari imvugo imenyerewe amatorero n'amadini reka mbyite gutyo ariko wenda nakavuze itorero ariko reka mvuge amatorero n'amadini kugira ngo utazi itorero n'idini basi nawe yisange maho ngaho niyo mpamvu inyigisho zacu ziba mbanga ngira ngo buri muntu wese yisangemo tutavuga ngo uyu nuwaha uyu nuwaha uyu nuwaha ahubwo twese turebere hamwe ishyano dushaka kuzahura naryo mu kutumvira Imana reka dusome muri Yesaya ibice 14 muri Yohana ibice 14 ubundi twigire kunsanganya amatsiko yacu iminota itaza kuncika dusome ibice 14 ku murongo wa 10 na 5 ku murongo wa 15 aravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri ntibishoboka ko abisi bamubona kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe reka twongere twifashishe andi magambo iyo usomye kuva muri Yohana kuzamuka ukagira mu byakozwe n'umwagenda kwereka akamaro k'uwo mwuka wera byakozwe n'umwe ibice bibiri ariko mbere yuko tujya mu byakozwe n'intumwa reka tubanze tujye muri detaye y'uwo mwuka wera ubundi umwuka wera ni iki umwuka wera ni iki hari umwuka uva ku Mana utuma umuntu ahumeka ariwo ndi guhumeka utuma mvuga utuma ndi hano hakaba uwo mwuka akaba igihe ushize mu muntu nibwo muzajya mwumva avuga ngo umwuka waheze cyangwa se mu matangazo mujya mwumva ku maradiyo ngo yashizemo umwuka uwo mwuka wamushizemo ntago ari uwo ngiye kuvugaho ahubwo ni umwuka utuma tugira gute duhumeka ni uyu mwuka ushobora kuba wakubanye muke kwa muganga bakakongerera undi mwumvishe ko abantu barwaye coronavirus baba bongerera umwuka kugira ngo babashe guhumeka ku bantu bageze ku gihe cyo kuremba uwo mwuka wundi nshaka kuvuga rero ni uwuhe uwo ni umwuka udasanzwe kandi ntago ari umwuka buri muntu wese agira abo ufite mu idini ryawe umusenga nabo wigisha buyobora cyangwa se abo mwese ukoma muri mu madini siko mwese uwo mwuka mumufite kuko ijambo ry'Imana yavuze ngo ntago bishoboka ko abisi bamuhabwa abisi ni bandi abisi ni abantu bataramenya Imana ni abantu batarava mu byaha tubyumvikaneho neza abisi ni abantu bataramenya Imana ni abantu batarava mu byaha abo bitwa abisi ngo ntibishoboka rero ko abo bantu bamuhabwa kuko batamuzi ngo ariko mwebweho muramufite kuko mumuzi yabwiraga nde yabwiraga intumwa ubundi Yesu ajya gusezeranya umufasha byagenze bite byagiye nyuma yuko Yesu aza mu isi aje gucungura abari mu isi kubwiriza ubutumwa bwiza guhindura abantu abo yaraje kubwira ntibigeze babwumva ntibigeze bamwakira kubera kumushidikanyaho bajyaga bamusoma bakumva bavuga ngo Yesu ngo azaza ngo ari umujyanama ukomeye ngo ubutware bwe buzaba ku bitugu bye bakerekana ahantu azaza akomeye n'ahantu azaza yicishije bugufi abantu bakumva ko azaza aje guhindura ingoma zidashobotse ngo ayobore abaromani bo niko banabyumvaga ko azaza akayobora ingoma y'abaroma noneho aje nibabimenya kubera ko yavukiye mu kiraro cy'inka abantu bavuga ati ntabwo umuntu yaza nk'umuntu twahanuye mu rwego runuru ngo ajye kuba mu kiraro cy'inka ariko kujya mu kiraro cy'inka byari uburyo bwo kwicisha bugufi kugira ngo atavukira i Yerusalemu cyangwa mu ngo z'abatambyi noneho babatambyi bari kuzatumara bakumva ko Imana iri muri bo gusa avukira hirya mu buryo bwo kwerekana ko we aje gushaka buri muntu wese nawe bitwa abatambyi aje kubareba ariko ntibamwemera bagenda bamunaniza ntago nabivamo mu gisoba muri Matayo ukazamuka Yohana wose muri Zaru kugenda ubona ukuntu abo bantu bagiye bananiza Yesu kugeza igihe bendaga ari mu rusengero arimo abigisha abantu abanditsi n'abafarisayo n'abakuru b'idini batangira kumuhagurukira ngo nibihe butware butuma ukora ibyo uvuga ni ibiki ngo bamanuka bashaka kumujugunya mu manga biriya tubwira ngo abacamo ngo aratambuka aragenda uko gutambika agenda rero niho yatangiye gutegura ikintu cyitwa iki ikintu cyitwa itorero ariko yatangira gutoranya intumwa mwese murabizi ntago ndi buzitindeho Petero Yohana Luka n'abandi bose murabazi bose bagiye bakora uyu murimo nushaka kubimenya uzasome mu byakozwe n'intumwa wenda uzajya uhera mujye musoma bibiliya ariko muyikunde bizatuma mumenya ibintu byinshi nibi tuvuga namwe muzo nawe wabivuga rega gukorera Imana ntago bisaba ikindi nuko ubukijijwe ukobahora umutima ukemera ubundi iyo wamaze gukizwa neza ibi ngibi irabiguha n'ugusoma ubundi kagwa n'ubusobanuro bwabyo mujye musoma bibiliya niba mushaka kuzaba bavuga butumwa niba mushaka kuzahugura abandi
hari ishuri rya teoloji ni ryiza ariko iryo si ngombwa cyane. Ishuri rifite umumaro no gusoma Bibiliya ukayoborwa n'umwuka w'Imana. Mujye musoma Bibiliya mumenye amateka y'aba bantu ndi mujye mumenye amateka. Mumenye amateka ya Yesu, mumenye uburyo itorero ryatangiye, mumenye ndetse agiye mu ijuru basigaranye itorero nizantumwa zakomeje umurimo zapfuye zite nta nimwe yabaye ikigwari zose zarishwe zihorwa Yesu zihorwa gakiza. Indirimbo twatangiriye yavuze ngo babonaga babica babonaga irembo rikinguwe ngo bakabona iyo bajya iyo berekeza bose bapfuye nta kigwari kirimo. Nabikitegererezo kiza mujye musoma izo nzandiko mujye musoma iyo Bibiliya. Yesu rero uko yamaze gutoranya intumwa izo ntumwa abona zirashoboka uko yarebaga mu mitima yazo abona zamwumvira zamwubaha uko agendana nazo zigenda zimwubaha handi zigenda zicika intege handi zibumbwira ati ese ibyo twebwe twasize ibyacu tukagukurikira uzaduha iki. Bagenda bakutekereza ibintu nk'ibyo ngibyo kugeza igihe Yesu yagiye arondora imitima y'abantu harimo na Petero aramubwira ati Petero nakubwiza ukuri ko nibaza kuntwara bagiye kunyica utari buvuge kutanzi ngo inkoko irabika gatatu umaze kunyihakana kangahe irabika umaze kunyihakana gatatu. Petero ati mwami ntago nabikora yumvaga ko atabikora kubera ko yaramukunze ariko hari kintu atarafite kitwa umwuka wera. Umwuka wera utinyura abantu akabaha imbaraga zibasha guhamya no gutinya urupfu. Umuntu ufite umwuka wera ntatinya urupfu. Nigeze mbona mu idini nakuriyemo mu gihe cy'ububyutse muri za 98 kuzamura umuntu yapfushaga umuntu akaza mu rusengero agasaba umwanya akajya imbere mu banyamadini bamwe murabizi ati ndashima Imana nari ndwaje umugabo wanjye ntariko Imana yamucyuye yitahiye yavugaga kwitahira nta kuvuga ngo gupfa yitahiye Imana yamucyuye kandi namubaye hafi Imana yansezeranije ko yamuhaye ubugingo buhoraho agatanga ituro ryishimwe kandi ukabona biramunejeje. Umuntu ufite umwuka w'Imana ntatinya urupfu. Nubona umuntu atinya urupfu ujye umenya ngo uwo mwuka yamaze kugira gute yamaze kugenda kuko uwo mwuka yamaze kugenda winjiranwa indi myuka igutera ubwoba. Yesu agenda areba izo ntumwa neza zitegereza neza areba uburyo izo ntumwa zifite ubwoba ariko mbere ko yarebaga Yesu yarebaga nitangirira akaba niherezo Alfa na Omega areba ibyitangirira akareba n'ibiheruka yarebaga mu mitima yabo bana akareba iyo bagiye ndetse kuko agiye nababwira ngo ndabwiza ukuri ko muzarenganwa muhorwa izina ryanjye kandi koko niko byagenze ariko yabonaga mu mitima yabo hatarimo gukomera kubera ko batari bafite ikintu bita umwuka wera. Uwo mwuka wera ntabwo yashoboraga kuza nyiri mwuka wera ariwe Kristo Yesu akiri mu isi ahubwo yababwira ko namara kujya mu ijuru kubera ko bazasigara bonyine aho byibura bizeraga imbaraga z'uko bari kumwe. Noneho aragiye ntari kumwe nabo niba atari kumwe nabo barasigara bakora bate kugira ngo bakore umurimo w'Imana. Arangije abwira ngo ikiza nuko ngenda ariko ningenda mukaguma muri nge mukitondera amagambo yanjye nzabwira data yohereza umufasha ariwo mwuka wera uzabatinyura guhamya ubutumwa ndetse no kumpa Yerusalemu ni Yuda ya hose. Haleluya. Aho ngaho yarabivuze koko guhamya Yerusalemu ni Buyuda hose. Nuko Yesu ndetse arababwira ngo muramenye nimubona nazutse nagiye kandi nibamara kunshingura muramenye ntimuzajya mu miryango yanyu. Yesu niko yababwiye ngo abategeka kutava i Yerusalemu niko bibirimbwira ngo yari yarababwiye ngo bazajya i Yerusalemu batera ahantu bateranire mu cyumba cyo hejuru basenge kugeza igihe bazahuza imitima bakabumwe ibyaha bibashizemo bagasigara bahumwe ku mwuka w'Imana bagasigara bayoborwa n'umwuka w'Imana. Barangije bajya muri bajyaho Yesu yababwiye amaze kugenda amaze kuguruka giye mu ijuru ngo azamurwa bamureba niko Bibiliya yanjye imbwira ni yawe niko ikubwira. Nuko barangije bibuka neza ko yababwiye ngo bazajye hehe i Yerusalemu aho bagomba gutegereza bakazabona iki umufasha ari umwuka wera. Baragenda bajya i Yerusalemu batangira gusabana imbabazi gusabana imbabazi ati Petero nawe Petero aratangira niwe watangiye abakatolika mu mujyo mujya mwumva bavuga ngo kiriziya ya katolika ikomoka ku ntumwa Petero. Ibyo byose nibyitirira abantu bagenda biyitirira intumwa y'Imana Petero irangiza irahaguruka ishize amanga iravuga ati bavandimwe mumbabarire umucunguzi wanjye namwihakanye twabanye nawe yazutse nagiye mwihakana kandi yarandondoraga mukundondora sinemeraga ko ndi umuhemukire nariko naramuhemukiye ngira intege nke sinabanye n'umwami wanjye ndetse n'uburyo nashakaga kumurwanirira nakoresheje intwaro y'umubiri ni mumbabarire. Batangira kwatura ibyaha batangira kwihana batangira kwihana ibyaha bishiramu muri bo. Igihe kigeze rero kubera guhuza no gushyira hamwe ngo umwuka wera aramanuka usomye ibyakozwe n'intumwa nushake uhera ku gice cya mbere ugakomeza ukagenda hirya ugenda ubona ukuntu buzuye umwuka wera. Barangije rero
kubera kuzura umwuka wera batangiye gukora ibintu batinyaga gukora ndetse na Kristo yarabwiye ngo bazakora ibimenyetso n'ibitangaza biruta ibyo yakoze ari kumwe nabo batangiye kumva umwuka w'ubwoba bavuye muri wo ubundi umwuka w'ubwoba uturuka kuri Satani nawe nkubwire wowe urukunkurikirana iyo uryamye ukarota inzozi zigutera ubwoba ugakanguka ufite ubwoba ikintu cyose kiba ukagira ubwoba ikintu cyose ubunyuka gitinya byumenye ko hari umwuka w'abadayimoni ukurimo ukwiriye kuwusohora ukinjiza umwuka w'Imana uguha gutinyuka haleluya uguha gutinyuka abadayimoni reka dusome ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri ariko mugiye mufata ikaramu mwandike ayo magambo kubatayazi ko araba batayazi kugira ngo muri iyi minsi muri mu rugo nimusome bibiliya cyane mu gusoma bibiliya burya ni isengesho riba ari nari gusenga si ukubivuga usenga ushobora no gusoma bibiliya imana ikakumanukira ukuzura n'umwuka wera kubera ko wasomye iyi bibiliya ibyakozwe n'umwa ibice bibiri ku murongo waho duhere ku murongo wa mbere umunsi wa Pentecote usohoye bose bari hamwe mu bari hamwe mu mwanya umwe ngo bari hamwe mu mwanya umwe umwanya umwe nuwuhe nuwo guhuza imitima umwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri uturu ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo habaho haboneka indimi zigabanijemo zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzura umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nkuko umwuka yabahaye kuzivuga reka wenda kuko ni harehare muze kuhasoma mwumve abagabo ukuntu Imana yabakoresheje noneho ikintu cyaje kunangaza rero abagabo bamaze kuzura umwuka wera batangiye gukora ikintu bita umurimo wivuga butumwa umurimo w'Imana none ibintu bimaze by'ibishashi bimaze kubuzuramo ariko igitangaza cyabaye kigatuma abantu b'i Yerusalemu n'abantu babaga i Yerusalemu ko hari abantu bo ku isi hafi ya yose bari bahuriyeyo ngo buri muntu wari muri bo ngo yagiye avuga ururimi ruhanye buri muntu wese uri muri icyo gihugu ari bubashe kumva none ngo baza gutungurwa no kumva bavuga indimi ziwabo ngo bako bavuga ururimi rw'iwacu uyu ko avuga urw'iwacu ngo abantu batangira kumvikana mu ndimi bitewe nuko kuzura umwuka wera rero wenda reka mvuge kuri iki kintu bita umwuka wera n'ikintu bita indimi ubundi yatuvuze umwuka wera ari mu buryo ni umwuka umwe ariko ushamikiweho n'impano zigiye zitandukanye icyo kintu mucyumve umwuka wera n'umuturuka ku Mana ariko ushamikiweho niki n'impano zigiye zitandukanye nkuko wasake izana amazi mu itiyo rinini ikayakura hano hakurya kimisagara kuri rwa rugomero rwaho cyangwa n'ahandi ariko kuri iryo tiyo rinini riza rikaza rigenda rishamikiraho andi mati yajyana mu ngo ajyana mu ngo kugeza igihe abantu bose bari mu mujyi wa Kigali babona amazi n'umwuka wera n'umwe ari kugira amashami yimirimo cyangwa se yimbuto y'umwuka wera agiye atandukanye hari umwuka wera witwa ibyishimo umwuka wera witwa ibyishimo rero ni umwuka uza ku muntu wamaze kwihana ndakubwira ngo kwihana ariko kwihana atakirangwaho n'irari ry'ubusambanyi mvuze irari simvuze ubusambanyi hari ugusambana no kugira irari ubusambanyi ni umuriho irari ni umuriho ubusinzi ni umuriho ubugome ni umuriho kugambana ni umuriho ukwangana ni umuriho gusenga nibyo yashyize imbere gusoma ijambo ry'Imana niyo mushyize imbere niryo yashyize imbere kujya mu materaniro niryo yashyize imbere niryo yashyize imbere umuntu wamaze kwihana abantu bakuze bakijwe mu by'umwuka cyangwa se bamaze igihe muri iyi rugendo murumva icyo nshatse kuvuga nimvuga gukizwa no gutandukana n'ibyaha kakabuwate kabamo ibyaha ukagakuramo kajugunya rwose hari agatabo kitwa umutima w'umuntu ahari kandi kwagana umwanditsi umwe kerekanaga uburyo umuntu iyo afite umwuka w'Imana inyamaswa zitangira kuvamo inyamaswa zitwa imbwa inzoka n'ikintu nyiragereranijwe kugira ngo yerekane ububi bwacyo ariko iyo atangiye gukora ibyaha wa mwuka wera asohokera mu rundi ruhande bakakwereka yazamutse yamara kuzamuka za nyamaswa zikongera zikagaruka zikajya mu mutima w'umuntu ni umuntu rero wamaze gukizwa neza bya bintu by'ibyaha byose byagiye iyo bimaze kugenda rero hakorwa iki hari umwuka wera w'ibyishimo uza gushimangira no gutanga imbaraga zo kumva ibyo bintu bizinutswe neza ukumva ntubishaka uwo mwuka wera w'ibyishimo rero azati nigeze rwose mwakira ndabyibuka hari nko muri 2023 nari ndi ahantu mu cyaha hafi hari korali yari yahaje ndibuka rimwe nigeze ndota inzozi niriwe mvuga ibintu by'amagambo nganira n'abantu ibintu bya politike nijoro umuntu aramfata mu nzozi anjyana hariya Nyabugogo mu hariya Nyabugogo abantu bahazi muri cya gishanga mu nzozi atangira kunkubita umuntu arambwira ngo ntago naguhamagariye kwivanga ngiye kumva numva arambwiye ngo reka
izi ndabo zikuririmbire nuko indabo ziraririmba ngo kuki mutamenya bo muri bo bantu b'Imana mbese ni muziko muri ba ambasaderi muhagarari y'igihugu kijuru mwisi abamubwirije mubame abamubwirije mubamenyesha iby'iwanyu mwirinde uko mugenda abantu b'Imana hato mutagenda nk'abatagira ubwenge mwesha agaciro nk'abakozi b'Imana uwabahamagaye nazaza bagororera none iyo ndirimbo nimwumva ko nayumvishe nyirose mu nzozi haza korali yitwa abatoranijwe ni hariya mu Kove iyo korali iza kudusura ku rusengero rwacu muri konseri ndabyibuka baririmbye iyo ndirimbo ndi mu materaniro nibwo bwa mbere nari nuzuye umwuka wera ndimo mbabwira w'ibyishimo ngiye kumva numva umunezero ubundi urabanza kumva ibintu by'umunezero utarigeze kubaho mu buzima bwawe umunezero utarigeze kubaho mu buzima bwawe nongere mbishimange ukumva urishimye amaranga mutima baye menshi kubera izo ndirimbo za kunejeje kandi mubona batitira n'ubwo nka bititiza babesha ukabona umuntu atangiye kwititiza icyo gihe ba byari byo kweri kwerure ku munsi abantu biga babipirata hari nabo numvishe ngo bavuga indimi ku mateleviziyo babesha bazipapira bazirepeta njya mu ndimi mvuga indimi mvuga indimi mvuga indimi kugeza igihe iteraniro konseri irangira abantu barataha njyewe nsigara mu rusengero ndi jyenyine ntabizi ku iteraniro ryarangiye ndi muri wa mwuka w'ibyishimo w'ibyishimo nambara imbaraga guhera uwo munsi nanjye numva icyo bita umwuka wera ugize gute umwuka wera ngezeho abantu bitwa abakrismatike uzi ko buzura umwuka wera harimo n'abapadiri bajya babarwanya umwuka wera ntagaruwe muri ADPR ntagaruwe muri Angilikani ntagaruwe he umwuka wera nuwo mu madini yose ku bantu bamwemera cyangwa ku bantu bihamye ibyaha bakabivamo niyo mpamvu umukatolika yaririmbye ngo roho w'Imana ngwino roho w'Imana ngwino roho w'Imana ngwino ngwino tuyobore uwo mwuka wera rero cyangwa iyo roho mutagatifu bavugaga niyo ndi kubabwira iyo amaze kwicara mu mutima wawe amaze kukugeramo isura yawe ihita ihinduka isura yawe ihita ihinduka ihita ihinduka gute n'ubu mwera ntubiki niba wari ukanyaraye iminkanyari gushiramo ugacya mu maso niba wari umunyamushiha umushiha uragenda niba wahoraga ubabaye umubabaro uragenda kuko wa mwuka wera iyo amanukiye mu muntu ntaturana n'umujinya ntaturana n'agahinda ntaturana n'ubugome ntaturana n'ibyaha ibyo ari byo byose niyo mpamvu mubona mu madini menshi iyo bakamana ryamaze guta umwimerere waryo uwo mwuka wera nta kirangwamo hamwe na hamwe bagiye bamusezerera Imana ikagenda imuha umuntu umwe ku giti cye bitewe n'ukuntu abana n'Imana ariko ubundi yari umwuka w'iki yari umwuka w'itorero uwo mwuka w'Imana yamaze kukugeramo ntago ndibuze gusoma amasomo meza kugira ngo ntaza kugira ariko byakozwe n'umwamuze kujya mubisoma abadafite bibiliya muzayishyire muri za telefone zanyu mushake bibiliya nyabuna iki ni igitabo niyo utakizwa nk'uko utunga n'ibindi bitabo utunga iki ni igitabo cy'umwimerere ni igitabo kivuga ibyabaye n'ibizaba gitandukanye rero n'amateka yabayeho uri kubyumva cyangwa gitandukanye n'ibindi bintu ni igitabo kirimo ubuzima gishobora gucunga ubuzima bwawe kigacunga umutima wawe kikawushyira ku murongo nta muntu ukubwirije ugafata umwanzuro wo kwihana cyane ko muri iyi minsi amadini menshi arafunze ubu rero iyo birishobora kubera umuyobozi kugeza ku kuzura umwuka wera intumwa zimaze kuzura umwuka wera muze kureba ngo Petero arangije ngo yabwirije abantu ibihumbi bitatu birakizwa birayamanika arangije ngo barabaza ngo bagabo bene data ngo dukore iki ngo nimwihane ibyaha byanyu byose bibabarirwe ngo mwihane mubatizwe ngo nimumara kubatizwa ngo hari uwo mwuka uyu mwuka mwatubonanye zimbaraga mwatubonanye namwe zirabazaho haleluya ndetse atangira kuvuga ngo abasore banyu bazarota bazahanura abasaza barimo bazahanura n'umwuka wa buri muntu wese wihane ibyaha ntago ari umwuka wa bishop si umwuka wa pasiteri hari aba bishop njya mbona mu madini agashaka kwerekana ko afite uwo mwuka ari uwe wenyine ariko siwo ni pirate ni pirate ukumva niba ufite impano yo gukiza ngo abantu mu rusengero ukumva umuntu agiye hariya afashe televiziyo afashe mikoro ngo ndashima ngo numva gashaka kuza ku mukozi w'Imana ngo nuko ngo umukozi w'Imana arankiza no mutandukanye pirate ziri mu madini zirwa zibeshya beshya mwuka w'Imana arakiza agakiza indwara zitandukanye soma mu byakozwe n'intumwa ba Petero bamaze gukizwa no kwihana ibyaha byose barangije bamaze gusenga abo bantu bamaze kwemera bayamanitse ku munsi wa bukeye Petero na Yohana bakije ikirema cyabaga ku irembo ry'urusengero
baragikiza ikirema ngo kirabasaba. Petero avuga ati dutumbira icyo dufite turakiguha, ifeza ntazo dufite n'izabu ntacyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha. Bwa mbere intumwa zikora igitangaza, bwa mbere babona ikintu bakoze cyakorwaga na Yesu, babona uwari uremaye. Mwihangane iryo jambo ni ukoresha bitewe n'igihe bibiliya yandikiwe. Uwabanaga n'ubumuga ahora yicaye asabiriza ngo arakira, birambwira ngo yinjirana nawe mu rusengero ngo agende ahimbaza Imana kubera ibimukoreweho, ngo abaturage b'i Yerusalemu ngo byarabananiye kwiyumanganya, ngo bagenda bavuga ngo yewe ngo Yesu muzi ko bamwishe, none akaba yagarutse gukiza abantu. Bamwe bari bamaze kumenya ko ari wa Petero, ati siko wa mwuka ari muri Yesu. Ba Petero batangiye gukora, ntabwo se bahise bakiza. Ibyakozwe n'umwe bice bibiri usome hose, nushaka kugenda usome kuri 37. Wari uremaye, wari ufite ubumuga ahita akira, ngo bimenyekana hirya no hino mu nsengero, b'abakuru b'amadini, b'abakuru b'abatambyi barabimenya. Bamaze kubimenya ngo bigenda bite, ngo bagira ubwoba, ngo bahamagaza Petero na Yohana kugira ngo bakangishe. Barabaza ngo ibyo bintu ni ibiki, ngo Petero arangije aravuga ngo ndashaka mbabaze, ari ukugira ngo mbumvire no kumvira Imana. Ndumvira nde? Ni cyiza rero nakumvira Imana, ntireka mpite mbabwira rero ibyo natinyaga kubabwira. Kristo wa wundi mwinshi mukamubamba, uwo ni we ukoze ibi ngibi muriho, mugira gute mwumva? Niwe wabikoze. Ntabwo rero turabumvira ngo tureke kumvira Kristo. Barabwira ngo baceceke, barabwira ati ntabwo twakwiyumanganya kubera ko ibya Kristo cyangwa se ibyatubayeho ntabwo twabiceceka. Ngo barabakangije ngo nuko bashaka kubica. Nimukomeza gusoma mu byakozwe n'intumwa, ngo nuko bashaka kubica, ngo bagiye kubica, ngo umugabo umwe aravuga ngo reka ngo nimubanze mubaheze dukore inama. Ngaba bagabo ngo ibi bintu bari kuvuga ngo nimubica, abantu bamaze kumenya ibintu bakoze, nimubica muragirwaho n'ingaruka, murahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ntimuramenye, ntimwice amaraso y'abantu b'Imana. Nuko ngo barangije ngo barabakangisha, niko bibiri mbwira ngo barasohoka baragenda. Ariko ngo barabwiraga ngo muceceke, ngo nimukomeze kuvuga iryo zina rya Yesu, kuko bari bafite ipfunwe. Baravuga ngo nta kintu cyatubuza kugira gute kuvuga. Ni naho ivuga ubutumwa ryahereye, naho ryahereye intumwa zivuga ubutumwa ziragenda hirya no hino. Bibiliya yari yarahagaritswe irongera isubukurwa irandikwa, nibwo batangiye kwandika izi nzandiko. Ibyakozwe n'intumwa byanditswe n'intumwa kubera ibintu bari baraboneye kuri nde? Kuri Yesu. Uwo mwuka wari yamaze kukugeraho aguha gushira amanga. Ubundi mujye mumenya ibi, mujye mumenya ibi. Abantu bose bumva bavuga nsengera ntapfa. Twaremewe gupfa, icyo kintu mucyumve neza. Kuba ukijijwe ntibikubuza gupfa, ahubwo biguha imbaraga zo kwambara umwuka wera kugira ngo ukumbure ahantu uri kujya, ujye gupfa utabizi. Abantu barantangiriye banteragura ibyuma, nkibabo bakimara kuntera ibyuma nahise niyeza mu masegonda make cyane. Imana izambaraga irongera zicugusa muri jye, banteragura ibyuma ntabyumva, bankasa umutsi hano ujyana amaraso mu bwonko, bantera icyuma hano bamfumura itama, bantera umushito mu mugongo, ibihaha byanjye birangirika, sinige narinze njya muri koma, ntabwo babare mfite. Byo ni ukuri, gutinya urupfu ni uko udafite umwuka w'Imana, udafite Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu uzamubona gute rero? Uzamubona kubera ko wihannye iki? Wihannye ibyaha. Nta kindi kizagushoboza kwihana ibyaha. Wamara kwihana ibyaha ukamba, hari umuntu ujya umpamagara ngo umuntu yihana ate? Nta gasoni. Wihanate. Ihane leta itaraguhana, ihana Imana utarahura niba Imana yo ntinahana. Njye mbwira abantu bajye banabisobanukirwa, ahubwo muhanwa na Satani kubera ko mwanze kumvira Imana. Icyo ni ikigisho nzategura ukwacyo. Ujya kumva ku muntu ngo Imana yarampannye, ngo Imana yamuhaniye. Guhana kw'Imana ni ku munsi w'imperuka. Ahubwo ikikugeraho ni iki? Ni ingaruka z'icyaha kubera ko wanze kumvira Imana. Shitani wari mu isi kugira ngo acunge abo bantu bavuye ku Mana, abateze ibibazo, abateze intambara, abateze umwiryane, abateze indwara z'ibyorezo, abateze gukinduka. Abantu barangiza kubera kwiga nabi ngo Imana irahana, ngo Imana yabahaniye. Oya, wahanwe n'ibyaha ukora. Na Bibiliya irambwira ngo ibyaha byacu nitwe biriho kandi bitwica nabi. Imana yo ntago igame. Imana ifitiye inyungu kugira ngo upfire mu byaha. Imana ifitiye inyungu kugira ngo upfe usiga abana bawe. Oya, ibyaha dukora, kudasenga Imana ngo iyo myuka mibi y'urupfu igende ituvaho. Ubundi abantu munakure, munkurikirana, mukure mu buryo bw'umwuka, musenga Imana, mukizwe, mwakira umwuka wera. Iyo ufite umwuka wera ntuyirukanka inyuma y'abantu ngo bagusengere, nawe ubwawe urisengera umwuka mubukagira gute ukagenda. Iyo ufite umwuka w'Imana ukumvira ari ry'umubiri ryaje, uri umukobwa cyangwa uri umusore, ufata ibiganza byawe
warangiza ukabyiramburira ugasenga ukaba ati mwami Yesu irukana abadayimoni bari gushaka kunteza ubusambanye ukabwirukana ukabwirukana umwuka wera ahita agira gute ahita jugunya kuko babitarinjira umutima ahubwo babyatangiye gusatira umutima ahita bisohora bikagenda nuko duhora tubaho gusambana se wagize ngo udafite umwuka wera se mamusubona ubusambanye bwabaye bwinshi no mu basenga no mu bayobozi bamwe namwe b'amadini nuko umwuka wera wabarindaga yamaze kugenda umwuka wera rero araturinda iyo ugiye gukora icyaha ntago kiba iyo ugiye gukora icyaha arakuza iyo ugiye kujya ejo bundi hari umupasiteri w'inshuti yanjye FM hariya hakurya igikondo yambwiye ibi nafashe ibyo kurya nshyiriye abantu noneho ngeze mu nzira bunyiriraho rwari urugendo rw'amasaha abiri ndangije ndagaruka ngarutse uwo mugabo arambwira ngo yararyamye ngo arota abantu bari bantangiriye mu nzira nanjye koko Imana iza kubinyereka abantu bantangiriye mu nzira banyambura ibintu byose bankorera ibintu bibi ariko uwo mwuka wera niwe wamvugiyemo ubundi ashobora kuvugiramo ntago wumva ijwi ushobora kumva ijwi cyangwa ukumva umutima kukubuza gukora ikintu ari byo bya bindi 94 nta muntu wishe umuntu umwuka wera atabanje kumukomangaho nubwo yabaga atamurimo hari umwuka wera manuka akaza agatesha akumva ibyumvwe ati wibikora irindi rikaza ngo abikore iyo ukomeje kumvira ijwi rivuga ngo bikore umwuka wera ni uwera arakureka kigendera ubundi ukazahura n'akaga ukajya muri gereza ugafungwa nyine none se hari uko batakugeze nta muntu wishe umuntu bwambira atumvisha umwuka wera umubwira ngo wibikora uwo mwuka wera atuyobora muri byose waba ugiye kwigisha ugategura ukumva ibyo uri gutegura ntibijyamo ahubwo ukumva ibindi biri kugenda biza niyo mpamvu mwumva abaririmbyi ba kera amakorali ya kera yaririmbaga indirimbo nziza ukayumva kumushagarira n'urumeza burinjiye amagambo uyu munsi wa none ngo hari amastudio yateye imbere azi gukora indirimbo rwose bagashyiramo ibyuma bihambaye ariko uzambwire umuntu wumvishe korali hoziyana muri za 80 na kuzamura kugeza reka tugere muri 2005 muzambwire ko indirimbo baririmbaga uyu munsi zo baririmba zimeze nk'izo ku bakunzi ba korali hoziyana simvuze ko umwuka wera atari muri ariko ari kuri umwe jyewe nzajya mvuga ibintu mbishyire ukarubanda n'ikimana yambwiye umwuka w'Imana nta kiri mu bumwe muri bo kuko ibimenyetso by'uko umwuka w'Imana yaba arimo tuba tubibona ibishashi byabo tuba tubibona umuntu ufite umwuka w'Imana iyo avuze ngo haleluya yonyine abantu mu rusengero bamera nk'aba barafashwa kuko Imana amagambo ye ijambo niyo ryaba rimwe risohoka rifite imbaraga ritari rya mbaraga rikanga abantu hoshye korari cyarwa mwumvisha korari y'abadivantiste mwibuka korari abatwara mucyo mwibuka korari abagenzi bo kumwe mwibuke ya makorari ya kera nkunda gucuranga hano niyo mpamvu mukunda kubona nacuranga amakorari ya kera ubu ni gihe reka mbabwire n'umurimo wanjye ni gukora indirimbo z'amakorari muri iki gihugu nakoreye amakorari menshi indirimbo ariko uyu munsi nabivuyemo kubera iki byari binantunze kandi nabivuyemo kubera iki urajya kureba abaririmbyi ibintu barimo kwibaza ibintu barimo n'imyambaro n'ibiki ni ukuririmba bagenda bireba bagira bati ibintu by'ubwirasi by'ubushongore bitari umwuka wera pu mu izina rya Yesu ayo mafaranga nkorera ari mu muvumo sinka yakorere Imana izajya imukunda ikuntu mbaho niyo mpamvu nshaka kongera kujya nkorera abaririmbyi baririmbaga indirimbo za kera kandi nkabakorera indirimbo ku buntu kugira ngo ivugabutumwa rigere ku bantu turashaka ivugabutumwa ry'umwimerere iryo buvugabutumwa ry'amajyambere rituma mutuzura umwuka wera ndarivumye mu izina rya Yesu ni mwuzure umwuka wera muhanure muhishurirwe mumenye ibi bizigiye kuba ibi bintu turimo bya coronavirus ma mumbyara yarambwiye kuri bona narahamagara yambwiye ati mwana wanjye nitegura uyu mwaka n'umwaka mubise umwaka w'umunezero ntariko n'umwaka wo kwambara imbaraga z'Imana kuba bishaka mama wanjye umbyara arabimbwira amaze iminsi yigisha hano mu muhanda na hano kwa rubangura hose yahageraga umukecuru ufite ibiro bike y'abantu mwajyaga bumubona agenda yigisha hirya no hino kandi bintera ishema kubera ko ari mw'Imana njyewe impanuro n'uburere mfite 60% mbikomora kuri mama wantoje neza kubaha Imana no kugendera mu mwami babyeyi mujye mutoza abana banyu neza mama yajyaga dusengera dufite imyaka 5 kubera afite umwuka w'Imana ndabyibuka akavuga ngo mana yanjye uzandindira abana indwara zo mu minsi y'imeruka ubuse hejuru y'imyaka 30 nta ndwara ndarwara cyabindi by'abantu bajya kwa muganga kwivuza ntago ndajya kwivuza nta mwana wanjye urajya kwivuza
None se wagize ngo nubundi budahangarwa uko gusenga kumukiranutsi kuragenda kukagera ku muntu isi turi